Namuherezo kwemera kigambo cy'amahanga gona ihanga ryabo ry'abayobora international baba munyamahanga abatari abanyamahanga kawe abatagambara muri beta abanyamahanga koko muri Yesu turi mu tomwe kanwa mugamba ngo yaheza amastaga gasenyi koko wari soba amastaga international amastaga rengo wisoba amastaga munyamahanga gona amastaga rengo wisoba amastaga rengo rihanga amastaga rengo y'amahanga yebyo kutangaza nabaho hallelujah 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 kumwera Pastor Mike haramuna muhereza bukamari ejo mwana mwumvisha banchakana muhurire kumwera Pastor Oliver bamuhereza bukamari nawe ntimuramwumva muzamwumva nawe tumukamuhurira mza kumuhurira Pastor Gashumba bamuhereza bukamari Gashumba bamuhereza kumuhurira yesu kwereka Yesu ariyaha hallelujah hallelujah tangira rero tutwatandika ndagira ngo murafata icyo afite hano buri muntu wenda kwatecha ino mu kiganza cye hallelujah ziri baza kutera haleluya musanzu zamura we are going to shout hallelujah ibendera y'ubutsinzi where is his flag of this morning aha mukwata cyemekora ikimbura tugiye ku iyi bendera rivuye ku mutima baza kwibutsa bendera ya mutima gwawe ndagira ngo urye ngo n'ibendera wacha ry'ubutsinzi kuna bendera ya musimbushe biravuga ngo yitwa Jehova Nisi kweta Jehova Nisi ni Imana yo kunesha ndahangora kusimbura tuneshejereza baza kusimbuza hanyuma tugiye kuwuterera we are going to shout hallelujah zirindwi second hallelujah kunesha as we defeat the devil tugiye kuzitera maraba bazeketeya we are going to shout hallelujah tuvuga mu gashinga we are going to say kasenyine ya Yesu kasenyi kasenyine ya Yesu ntabwo ari iya maraba bakasenyine ya Yesu ntabwo ari iy'umuntu kasenyi temwana w'umuntu ni iya Kristo rababane ya Yesu maraba bazeketeya raba siprara raba basekete yafashije hallelujah yafashije hallelujah akunda neza maraba bazeketeya ni yabashije kasenyine ya Yesu kasenyine ya Yesu kasenyine ya Yesu kasenyine ya Yesu ya mucyamugaza byawe tugiye kuvuga ngo baza kugira ngo haleluya zirindwi haleluya musanzu ntuzitere uhagaze hota kastero yemerere wizunguze hoya teroremu iha umwanya gato hana round ya service iha umwanya yehereza umwanya ntabwo niba maraba bayehereza umwanya ijambo ryanjye rifite ekigambo kigamba ari iryanjye icyawe cya Kristo necya Yesu mwana w'uruhanga ugiye kuzenguruka waza kwetorora inshuro zirindwi emirundi musanzu haleluya Kogambe haleluya. haleluya Kogambe haleluya. Shout hallelujah members. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Turn around and shout hallelujah. Come hallelujah. Come hallelujah. Come hallelujah. Shout hallelujah. I'm not just saying it to you. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Shout hallelujah. And then your voice has speaking out, please. Shout hallelujah. Then hallelujah we sing the life. Raise up your flag of testimony. Hurrah. iyo yari haleluya yawe bwite Ejera hallelujah yawe wawe. ubu tugiye kwitera muri korali Twaza kutera muri ikeno. kandi uyu muntu yafashijwe agiye kujya zitera haleluya tuzisubiremo Twaza kutera haleluya muninda kutera mu ngarukamu. kandi tuzivuge ari zirindwi Kandi tuyitambe ziri musanzu. izi haleluya rero Hallelujah Yesu. nizo kwemeranya Nazo kwikirizana. Yesu ari umwami Yesu n'umusuni. kandi tugashenyera Kandi gasenyine ya Yesu. ngaho twagiye Twatandika. Hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah. imana bamugisha rero hanyuma rero Hati. tugiye kuganira ijambo ry'Imana Tazaganira kigambo cyawe. ariko mwibuke Kokamiste. ubutumwa bw'ejo Injira y'inyuma y'inshikare. barababwiye ngo muzane abarwayi Tabagize umureta abarwayi. abarwayi b'indwara zose Abarwayi b'indwara zose. mubazane Mbarete. hari ab'Imana yakijije ejo Hari uburanga kirese. wenda baraza
bijyanye n'ibyo abayobozi Nabisa kwakira umusozi kokebete bine biheza. ariko hari abarwayi baza Toka haro haro ya leta. hari umunsi wo gukira Hari izuba ryo gukira. insanganyamatsiko y'iki giterane Isabira amatsiko go kunganoro. iravuga ngo Negamba ko Kristo yararije ni ko ari Yesu kwa yari izuba no kwa rekano kwa kumebera byona. ese Kristo yarameze ate